Yago Pondati wari uzi ko aherutse gukurwa iryinyo, kandi iryo ryinyo nitwa Lion ari we warimukuye? Ibyo ntabwo wari ubizi. Uyu muhanzi muri iyi minsi udakunzwe na benshi bitewe no kuba bavuga akajwigira, wahoze ari umunyamakuru w'umwuga wakoze kuri za Flash n'ahandi hatandukanye, ariko ubu akaba ari umunyamakuru utari uw'umwuga ukorera kuri YouTube, kuko kuri YouTube bavuga ko ari ibihuha. Aherutse gukurwa iryinyo n'umuntu witwa Nitwa Lion mu kabari ko muri Uganda, bikaba rero ari ibintu byagizwe ubwiru, akavuga ko we akaza abeshya ko yabikorewe kwa muganga, nyamara ari umusore bita Nitwa Lion yica no muri kumvire y'iyi nkuru ariwe warimukuye. Iyo ni inkuru rero itari mbarirano kuko nyir'ubwite niwe ubibabwiye. Twapfuye icupa rya Heineken, ariko si icupa ryari risanzwe kuko iryo cupa twari twatomboyemo moto, bituma dushyamirana, arasara nanjye ndasara, birangira mukuye iryinyo. Ibyo se wari ubizi? Updates nzajya zibagezaho.